Ariko Mana yanjye, iyi kadage y'umugore, imboga nasize zuzuye ino safuriya zagiye, ubu wahanze. Bana bazi. Iki wavuze ko ari wowe ahubwo wazira inda yawe ndayiba. God have mercy upon us. Burare cyangwa se mugende mu ruhango ubugari bwonyine. Nashatse Ngunda koko, niko Ngunda we, waretse kubeshya ahubwo ukemera ko ari wowe waziriye. Iyi kadage y'umugabo, bya bintu ubona mvuye hano ugasigara widegembye, utagira ngo ubone ko ibintu bikimeze we, byarahindutse. Nsanga iyi myenda nta n'umwe usigaye hano, yose uyimese, urumva neza. Urimo satani, ntabwo ari gushaka. Umugabo gusa agasura kawe, ubundi nagushatse ndeba wagira ngo karanaroga. A few moments later. Allo? Turashize, urabona Umva atari bya satani. bijumba wabitetse? N'akabuno n'akanwa n'akazuru n'akananwa bya. Wabitetse se? Sinsanga wabyangaswe, wabimaze, inda yawe ndayiyobeye. God have mercy upon us. Korodowari yaje kundeba. Aha wamubwiye iki? Wamubwiye iki ko nkuzi n'amagambo yawe? Ikibazo cyo kutita kuri uwo munwa wawe nacyo rero kirakabije. Na. Wa na ni ibiki na ni ibiki? Amagambo yawe ndayazi. Aha reka numve, banza umbwire, umwana wanjye wamugaburiye? Nari nagiye kuvoma muhetse, ubu turi kumwe. I don't want peace. I Ntabwo want problems urasinzira. always. Umwambike neza, umugaburire, ubundi umuryamishe. Nsanga umwana wanjye ameze neza, ibintu byose biri kuri gahunda, amasafuriya wayogeje, amazi wavomye, n'iyo myenda, ibintu byose nizere ko nsanga nta na kimwe kitari ku murongo. Chérie, ibyo byose nabikoze, na ya makariso yari ari mu ndobo nayo nayafuze. We, acha bana we. Aha njye nshobora kuhagera nka saa 6 z'ijoro, kuko ngiye kujya kureba umuntu waje kureba, ariko nizere ko amagambo yawe wayatunze, utavuze n'ibitari bikenewe. None se chérie, umwana nashaka ibere ndabigenza? Hey, reka ye, umuhe ibikoma cyangwa umuhe amazi. Ibere se ni iyi vision aho igeze ntaho uzi? Ubu dukeneye ko amabere yacu agwa. Sawa basi, ubwo ngubwo nyine. Usigaye unyimyoza, usigaye unyimyoza, urabinsobanurira n'inzu. Oya, oya, oya. Ariko ubundi witanze. Gomanyi. Wa mugore we, impama y'umugore kandi wowe utumaga ndara mu mihanda, nkaja mu butayu, mu masengero. Mbayo.